Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Ni pasteri Mushirizigi nshuti muri kumwe muri uyu mwanya nk'uko bisanzwe kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Nk'uko rero mubizi turi mu minsi mikuru ya Pentecote, inyigisho nabazaniye uyu munsi nivuga ku Mwuka Wera. Dusome ijambo ry'Imana. Yohana 16 umurongo wa 7 kugeza ku murongo wa 16. Ariko ndababwira ukuri yuko ikizagira icyo kibamarira ari uko ngenda, kuko nintagenda umufasha atazaza aho muri. Ariko ningenda nzamuboherereza ubwo azaza azatsinda ab'isi, abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Iby'icyaha kuko batanyizeye, n'ibyo gukiranuka kuko njya kwa Data, kandi namwe muzaba mutakimbona, n'iby'amateka kuko umutware w'ab'isi aciriho iteka. Ndacyafite ibyo kubabwira byinshi, ariko ntibubasha kubyihanganira. Uwo Mwuka w'ukuri naza, azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga ku bwe, ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho. Uwo azanyubahiriza kuko azenda ku byanjye akabibabwira. Ibyo Data afite byose ni ibyanjye, nicyo gitumye mvuga nti azenda ku byanjye abibabwire. Hasigaye igihe gito ntimumbone, maze hazabaho ikindi gihe gito mumbone. Bamwe mu bigishwa be barabazanye bati, ibyo tubwiye ni ibiki ngo hasigaye igihe gito ntimumbone, maze hazabaho ikindi gihe gito mumbone, kandi ngo kuko ajya kuri Data? Kandi bati, ibyo ni ibiki ngo igihe gito ntituzi ibyo avuze? Yesu amenya ko bashaka kumubaza, arababwira ati, murabaza ibyo mbabwiye ngo hasigaye igihe gito ntimumbone, maze hazabaho igihe gito mumbone? Ni ukuri ndababwira yuko mwebweho muzarira mukaboroga, ariko abisi bazanezerwa. Mwebweho muzababara, ariko umubabaro wanyu uzahinduka umunezero. Imana ishimwe cyane. Nshuti bene Data, iki ni ikiganiro cya Yesu yagiranye n'abigishwa be. Ubwo iyo mvuze abigishwa, mba mvuze abigishwa n'intumwa ze. Ijambo ry'Imana ritubwira yuko ibi bice uko mubireba ari 15, ibice 15, 16, ibindi bice 16 dusomye, ariko 14, 15, 16 na 17 babyita ibice byo gusezera mu Gifaransa, les chapitres des adieux. Ibi bice byo gusezera bya Yesu yateguje abigishwa be yuko bazakira Umwuka Wera. Aha rero babwira ijambo ryo duhereye, arabwira ati, nyamara ikizagira icyo kibamarira ni uko ngenda, kuko nintagenda umufasha atazazaho muri. Imana idufashe cyane. Iri jambo impamvu nshaka ko turiheraho, yavugaga ibyo kugenda abigishwa bagahagarika ku mutima, ndetse akabona barabihiwe baguwe nabi, ntibifuze ko agenda, bakanamwereka ubwiza bwo kubana nawe, bakamwereka ibyiza byo kugumana nawe no kwigumanira nabo. Ariko arababwira ati, ndababwira ukuri ko ikizagira icyo kibamarira ari uko ngenda, kuko nintagenda umufasha ntazaza, ariko ningenda nzamuboherereza uwo Data yasezeranije. Aha ndagira ngo twibaze ngo kuki Yesu arimo kubahitiramo ko agenda? Ni ukubera iki? Kuki yababwiye ko ari byo byiza? Icya mbere, muri Yohana 14 umurongo wa 15 kugera ku 20 haravuga ngo mu minsi Yesu yamaze inaha ku isi, ntabwo yabashaga kubana n'abantu hose n'igihe cyose. Yabanaga nawe akagira haboneka, yagira haboneka hakaba hari aho yabuze. Nawe yaburaga umwanya. Iyo yabaga yikana yatashye ubukwe, i Betsayida ntibamubonaga. Yabaga yagiye i Yudaya iwabo wa Lazaro yararwaraga akanapfa, nkabona uko mushyingure cyangwa umusure. Bivuga ngo Yesu yaburaga umwanya nkatwe twese nk'abandi bose. Ariko hashatse muri kiriya gice cya 14:15 kugera ku 19 yaberetse yuko
umwuka nasukwa umwuka naza bizamushoboza kubana nabo igihe cyose n'ahantu hose nde mpamvu yababwiye ngo sinza basika nk'imfubyi ahubwo nzazaho muri iyo ni impamvu ya mbere yatumye avuga ngo ibyiza nuko ngenda impamvu ya kabiri nuko yagira ngo umwuka weraze abafashe imivuga butumwa noneho uwo mwuka wera bafashe gutsinda bisi ibijambo gutsinda bisi byita convaincre les gens ntabwo teolojia yatsinda abantu teolojia nyinshi kumenya imirongo myinshi mu mutwe ntibyatsinda abantu nubwo umuntu yakwivuga amateka n'ibigwi ntibitsinda abantu igitsinda abantu kigabemeza icyaha ni umwuka wera cyo ni icya kabiri gitumye babwira ati ibyiza ni uko ngenda icya gatatu niyo yababwiye ngo uwo mwuka naza azabayobora mu kuri kose bivuga ngo Yesu yari abizi yuko umwuka azafasha abera umwuka azafasha itorero guhangana n'ibinyoma bizaba bikikije ukuri ubungubu ukuri kuri anture kugoswe kuzengurutswe n'ibinyoma kuzengurutswe n'inyigisho mbi zitari nzima agashaka kubabwira yuko nibagira umwuka wera bazabasha gusobanukirwa neza ukuri bamenye kandi bakakira ukuri kubafasha guhangana n'ibinyoma Yesu adufashe cyane azabayobora mu kuri kose uwo ni umumaro wa gatatu icya kane azajya yumva ibyo tuvuga abibabwire ntabwo azavuga ku bwe ahubwo ibyo azumva n'ibyo azababwira bivuga ngo mwuka wera ameze nk'aho atubera mu nama zibera mu ijuru participation mu manama yo mu ijuru atuberayo hanyuma akumva ibivugirwayo akabitumenyesha aha mbamenyeshe ko ntago abamenya ibanga ntago abatubwiye ibyo atagomba kutubwira oya ahubwo abatubwiye ibyo tugenewe kumva nta kibazo atwumvira ibyo mu ijuru akabitumenyesha ibyo ni bine icya gatanu azababwira ibyenda kubaho icya gatandatu abibutse n'ibyo nababwiye imana nishimwe cyane icya karindwi azanyubahiriza icyubahiro cya Yesu kizaba mu itorero k'umwuka wera kibe mu muntu k'umwuka wera kandi ko k'umwuka wera yubahisha Yesu muri twebwe iyo umwuka wera akoze impano ze zigakora Yesu arubahwa ntabwo ari twebwe twishakira icyubahiro ahubwo tuba tugishakira Kristo wadutumye imana nishimwe cyane ibi bintu rero uko ari birindwi hari n'ikindi avuze aravuze ngo hazabaho igihe gito mwe kuba mumbona ariko abisibe po mumbona ariko mwe mumbone iki kintu kirasobanura iki mu buryo bw'umwuka umuntu ashobora kubana na Yesu Yesu akamwihererana Yesu akamuganiriza Yesu akamuha ibihe byiza Yesu akamusura Yesu akamutemberana akamutembereza Yesu akamutembereza mu ijuru akaba yanamurara nijoro ryose gacya uwo muri kumwe mu cyumba mu gitanda ntamenye wagendeye ibivuga iki rero ni uburyo bumwe bukomeye umwuka azana cyangwa yazanye butuma umuntu yabana na Yesu aba ari hafi ngo babimenye ni nayo mpamvu yageze avuga ngo kandi nubwo babarega mu nkiko bakabashyira mu manza ngo muzajya mu buryo kubabwira muzajya mu buryo gusubiza mwuka wera azababwira ibyo musubiza mu birego muzaregwa muzi izina ryanjye uwo ni uwundi mumaro wa munani mu manza mu nkiko mu karengane mwuka wera azabaha ibyo kuvuga izina ry'Imana rishwe cyane Yesu yavugaga aya magambo yose rero ngo yumvishe abigishwa be ko ari byiza yuko agenda Imana nishimwe cyane igihe cyarageze rero nk'uko yabivuze aza kubahagararana mu kibaya cyo hagati ya Yerusalemu na Erayono barahaganirira abazamura ho gatoya genda hazi niyo mpamvu mpavuga gutyo bahagararana kuri Erayono maze azamurwa bakimureba amaze kuzamurwa bakimureba bakiraramye
babona marayika aramanutse ahagarara ku bicu aravuga ngo bagabo b'i Galilaya mutangarwe n'iki gitumye mureba mu ijuru kuriya mubonye yisagira ariko azagaruka none mwe nimugende mujye Yerusalemu murinde ibyo yabasezeranije nk'uko yababwiye baragiye bagiye Yerusalemu mu cyumba cyo hejuru bategererezayo umwuka wera bategererezayo isezerano mu byakozwe n'umwa igice cya kabiri haravuga ngo umunsi wa Pentecôte usohoye bose bari bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima nuko umuriro watunguru uvuye mu ijuru umeze nk'uw'umuyaga uhuha cyane ukwira inzu bari bicayemo haboneka indi mizigabanije zisa n'umuriro ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo bose buze umwuka wera batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga Imana ishimwe cyane aya magambo ndayavugaho muri ubu buryo icya mbere ndasobanura impamvu umwanditsi wanditse ibyakozwe n'intumwa yavuze ngo umunsi wa Pentecôte usohoye biravuga iki kuki bavuga ngo umunsi wa Pentecôte usohoye icya mbere ni uko uyu munsi mukuru wabagaho mu Bayuda wabagaho wari umuhango umwe mu Bayuda mu Bisirayeli niyo mpamvu tuwusanga mu Balewi ibice 23 umurongo wa 15 uwo munsi wabagaho Pentecôte bigasobanura umunsi wa 50 uyu munsi wa 50 bawubaraga batya baheraga ku munsi bazaniho ituro ry'umuganda ryo kuzunguzwa niko babyitaga bakabara amasabato 7 n'iminsi yayo itagabanije ndasubiramo bakabara amasabato 7 n'iminsi y'amasabato 7 itagabanije nivuga ko bafataga ibyumweru 7 bagakuba n'iminsi 7 ya buri cyumweru bikaba iminsi 49 ku munsi wa 49 rero abantu bose abisirayeli bose abayuda bose aho bari munsi y'ijuru yewe n'andi mahanga abayuda b'abaturage b'abanyadini bari baturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru nuvuga ko aho batandukaniye hose bavagayo bakaza nk'abaje wari Yerusalemu baje muri uwo munsi mukuru uzabejo ku munsi wa 50 49 babaga baharaye bakabyengera bakarara banywa banezerewe biteguye umunsi w'ejo wa 50 nshuti zanjye muteze amatwi ijambo ry'Imana iyo ngezanganye ndibaza ngo ese abigishwa ba Yesu n'intumwa ze iyo batumvirira ijambo ryitwa kujya mu cyumba cyo hejuru bakazana n'ibintu by'ubunajyuwa kumwe umuntu avuga ngo si ngombwa hejuru bibaho ndabiza abantu babaho batazi kubaha ibwiriza uko ryakabaye uko ryatanzwe akavuga ati ko kuki hejuru pukwa hejuru nari iki twakwigiriye hasi impamvu yabwiye hejuru kandi bikaza kugira umumaro ni uko aho hejuru mu rukerera rwo ku munsi wa 50 niho babatijwe umwuka wera bawakiriye bisanga ba bandi bose baje muri Yerusalemu bo bari hasi aho mwita muri kavi cyangwa kuri redoshosi bivuga ngo iyo barara hasi byari kuba ikivange bikaba akavuyo ariko Imana ishimwe ko yabahaye kuyumvira maze umwuka wera wamuherwa hejuru abandi bari hasi ahubwo noneho batangiye kuvuga mu zindi ndimi abo hasi batangira kubumva mu ndimi z'iwabo zakavukire Imana dufashe cyane aba bose babumva mu ndimi z'iwabo zakavukire twumvikane ahangaha aha ntibivuze yuko indimi z'umwuka wera umuntu ashobora kuzivuga uwize igifaransa akacyumva uwize icyongereza akaba aruzumvise uwize igiswahili akacyumva uvuga ikidage icyesipanyoli n'ibindi zindi ndimi zose si icyo bivuze uvuga iringara akaba arwumvise ibyo ni ibintu bitegurwa na Yesu bitegurwa n'umwuka wera yaba ashaka kugira umuntu yumvisha aho ngaho agaha uwo muntu kuvuga mu rurimi uriye ari bwumve Imana dufashe cyane umunsi wa Pentecôte usohoye bari bari hamwe icyo nicyo bita miliye hamwe bari mu mwanya umwe même idée même pensée nta kunyuranya
abantu bashobora kuba bari hamwe ahantu hamwe ariko badahuje umutima batari mu mwanya umwe umuriro rero ngo batunga uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane umeze nk'umuyaga ntabwo umuriri wabatunguye ari uw'umuyaga ari umuyaga ahubwo ngo wari umeze nk'uw'umuyaga uhuha cyane uwo muriro ubatunguye ukurikirwa n'indimi z'umuriro haboneka indimi z'umuriro zigabanije ururimi rw'umuntu rujya hejuru y'umuntu wese ku mutwe we uwo mwanya watsibwa umwuka wera batangira kuvuga mu zindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga Imana ishimwe ndashaka kubwira mwebwe mwese abateze amatwi ijambo ry'Imana ko indimi ari umwuka wera uzitanga ntabwo indimi zigwa ntabwo indimi abantu bazigisha munabyirinde hadutse abashumba bihaye kuzigisha abakristo babo biriya ni ubuyobe ni imikorere ya satani nta muntu ubatiza abantu umwuka wera nta muntu wigisha abantu kuvuga mu ndimi indimi zitangwa n'umwuka wera kandi umwuka wubatswa na Yesu wenyine gusa niyo mpamvu Yohana yababwiriye hariya mu butayu bwa Yudaya kuri Yorodani aravuga ati dore njye ndababatirisha amazi ngo mwihane ariko inyuma yanjye hazaza undusha ubushobozi ntibinankwiriye gupfundura ku dushumi tw'inkweto ze aravuga ati uwo niwe uzaba batisha umwuka wera n'umuriro na Yesu yabisubiyemo aravuga ati Yohana yababatishaga amazi ariko yamara kubatisha amazi akababwira iby'undi uri inyuma ye nuko rero nimugende mutegeze murindire ibyo Data yasezeranye ubwo Yohana yabatishaga amazi mwe mu minsi mike muzabatishwa umwuka wera n'umuriro Imana ishimwe cyane rero ndagusoza nsobanura kuri uyu mwotsi witwa uw'umuriro abantu benshi ntabwo babimenya mwotsizo wo mu mazi menshi mwotsizo w'umwuka wera ariko abantu bakunda kwibaza ngo ariko uyu muriro ni muriro nyabaki uwo muriro ni ibigeragezo ni intambara ni urugamba umuntu arwana ni rya tanura umuntu yinjiramo ry'amagambo ni rya tanura umuntu yinjiramo ry'ubushomeri n'ubukene ni rya tanura ryo kubura urubyaro kandi abandi babyara ni rya tanura umuntu yinjiramo ry'akarengane kugambanirwa n'ibindi iryo tanura umuntu yinjiramo ryo gusonza kuba mu bukodi hakaba n'igihe uzayo ayo wishyura inzu y'abandi ibyo byose ni umuriro burya kandi akenshi murabiririmba mu ndirimbo iyo muvuga ngo mpanagurwe hose mwami ngo n'umuriro nubishaka ngo ariko ngira ibyaha birimburwe buryo muririmba kwa kundi muba musabye nyine uwo muriro Imana ibagirire neza kandi Imana ibafashe abari muri uwo muriro muzasohokamo mutunganijwe ariko Yobu yavuze ibice 23 mu 10 aravuga ngo izi nzira nyuramo ngo ninsohokamo nzameze nk'izaba yatunganijwe rero mbifurije kubatsuka umwuka wera mbifurije kuzura umwuka wera mbifurije impano zawo mbifurije impano z'umwuka wera zose uko ari 9 ndetse n'imbuto zawo uko ari 9 kugira ngo umwuka wera abayobore Imana ibagirire neza ikindi tabasiga mu rujijo kuvuga indimi umuntu watsuka umwuka wera ni ikimenyetso cy'uko umuntu watsuka umwuka wera ni nacyo kimenyetso kidasubirwaho ndakuka cy'umuntu uhabwa umwuka wera ni ukuvuga mu ndimi zitamenyekana ariko ibi mu bitandukanye n'indimi nyinshi umuntu watsuka umwuka wera ashobora kuvuga indimi nke umwanya muto imvugo rimwe nk'ebyiri cyangwa eshatu zirahagije n'ikimenyetso gusa ariko niba ari impano yo kuvuga indimi nyinshi zizaba nyinshi kandi uzihabwa azivuge umwanya muremure naho ngaho ijambo nyinshi rituruka Imana ibahe umugisha kandi bagirire neza nsoje mbifuriza Pentecote nziza n'iminsi yo guhembuka iminsi yo kunesha mwumva ibihe byiza impano z'umwuka zasinze zikanguka mwongera kuzuzwa ku bagabanukiwe kugira ngo mudasigara ku izina gusa naho kumbe umwuka wera yarazimye Imana ibambere umugisha mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amena mwari kumwe na Pastor Michel Zigirinshuti ndagira ngo mbahe nimero zanjye za telefone ku bazashaka kugisha inama 0788 0065 dusenge Mana turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo
tugushimiye ijambo ryawe tugushimiye imbaraga z'umwuka wera watanze ngo zifashe abakozi nubwo umwigisha acecetse ariko umwuka wera nakomeze yigishije ijambo kandi abaryumvise basobanukirwe ndagushimiye kuko ibirenze byo musabye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu amen.